ibisasu bikomeye cyane bya kirimbuzi izini ICBM za Sarumat bamaze nanone gufata izindi zigera kuri 15 bakaba bazikwirakwije mu Burusiya ahantu hose bari kwikangasha ashobora kuba baturuka umwanzi w'u Burusiya. Yes, ndagusuhuje nanone ngo hayi kaze kuri RwandapaparazziTV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya mpaka kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese ubu ngubu mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu ngo tubashe kujyana muri aya makuru nkuko bisanzwe dusanzwe tumeze buri munsi. Ni ku munsi wo kuwa gatanu hari wo munsi nanone tugiye kongera kuba turi kumwe harabura iminsi mikeya ngo twinjire mu munsi mukuru wa Noheli. Nyuma ya aho tuzakomereze no kubonana mbifurije amahoro y'Imana ndetse no kuzaca iminsi mikuru myiza ndetse no kuzasura famiye zanyu nk'uko mwabiteganyije. Nuwiteka akomeza bampera umugisha. We wamaze gukanda subscribe bikore vuba mwakabyara mwatazagira utangira umwaka atarakanda subscribe kuri RwandapaparazziTV. Bikore vuba rwose ureke kujyuza guhengereza amakuru gusa utaraduha subscribe. Niba umaze kubikora ukaburi tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu. Ngiye kwihuta cyane nkujyane mu Burusiya turebe nanone abandi makuru ari kuhavugwa yerekeranye n'ibisasu bikomeye cyane bya kirimbuzi izini ICBM za Sarumat bamaze nanone gufata izindi zigera kuri 15 bakaba bazikwirakwije mu Burusiya ahantu hose bari kwikangasha ashobora kuba baturuka umwanzi w'u Burusiya. Ni ukuvuga ngo mu minsi yashize nabahaye inkuru ndi kubereka yuko hari izindi Sarumat zamaze gukwikirwa deja ku mbarutso y'imbunda zizirasa. Ubwo ni ukuvuga ngo ni hahandi mu butaka mujya mubona haba hari ikintu bayubakiyemo. Ntabwo bavuga ngo ni imbunda ahubwo ni nk'itanura hari barayubakiyemo ariho bagomba kuyicaza ubundi ikakora ikintu kimwe guturika. Ni ukuvuga ngo amakuru atugeraho ubu ngubu ari kuva hano mu kibuga cya ari kuva hano i Moscow nagaragaza neza ukuntu badiployinze izi bombe za kirimbuzi za Sarumat z'ubwoko bwa ICBM bamaze kuzigeza mu ntara hafi zose z'u Burusiya ngo ni uburyo bwo gucunga umutekano w'u Burusiya ahantu hariho hose. Umwanzi aho yashaka guturuka byanze bikunze ashaka kubatera agomba kurya Sarumat nta bintu by'imikino, ndetse naho umuntu agomba kuba yaturutse byanze bikunze agomba kuyigabana. Niko bimeze. Umurusiya yavuze ko izi ngizi zindi bazanye 20 bagiye gukwirakwiza mu ntara zabo cyane cyane ahegereye imipaka y'igihugu cy'u Burusiya. Yavuze ko izi ngizi noneho hari karundura harimo na technology igenda iruta iza mbere na mbere izo bari babanjije gukora ngo izi ngizi zindi barimo barakora, ndetse banajyanye hafi n'imipaka y'ibihugu by'u Burusiya. Ni ukuvuga ngo izi ni karundura aho wayituma hose yanyaruka ikahagerayo mu mwanya wo guhumbya. Yaba yamaze kugera aho wayohereje ndetse n'ubutumwa yabusohoje. Ubwo nta kindi mvuga ni ukuguturitsa niba ari umujyi usandaza nta bintu byinshi. Izi bombe za kirimbuzi ICBM arizo Sarumat Uburusiya bufite hafi 28 ariko 20 nizo zimaze gukwirakwizwa hano mu gihugu cy'u Burusiya. Ariko ntugire umuntu kuzikwirakwiza gupfa kuzijyana aho babonye. Haba hari ahantu baziteguriye zigomba kuba ziri, ariko kandi cyane cyane zigiye ziri hafi cyane n'imipaka imwe yo mu bihugu bihana imbibi n'u Burusiya. Ni uburyo bwo gukomeza umutekano w'igihugu cy'u Burusiya bitewe n'uko n'ubundi bakomeza kubona amakuru ababwira yuko byanze bikunze bararye bari inenge, kuko byanze bikunze u Burusiya nabwo burugarijwe ku mutekano wabwo ni mukeya. Ntabwo bimeze nka mbere nk'ukuntu byari bimeze. U Burusiya kera bwaravugaga abantu bose bagakangarana, ariko ubu ngubu barabwubahutse buravuga, noneho bwavuga n'abandi bagasubiza. Ibihugu bikibafitiye ubwoba ni mbarwa. Ibindi byose aho iyi ntambara ya Ukraine yabereye benshi batangiye kusa n'abatinyuka igihugu cy'u Burusiya, ariko mbere izi ntambara yajyagamo igahita ikubita igashwanyaguza
zatumaga byanze bikunze abantu bakomeza gutinya igihugu cy'u Burusiya. Ubu rero kugeza ubu ntabwo bagifite ikintu cy'icyoba cyoba n'ibyo bagiye bahorana mbere. Ubu ni ukuvuga ngo n'agahugu ariko kose niyo yaba Estonia cyangwa Latvia Umurusi yagerageje kuvuga nabo ntibatinya ubu baramusubiza. Ni ukuvuga ngo nibyo byose bishobora kuba byaratewe n'uko yateye Ukraine kandi umwaka ukaba ugiye kurangira bari muri iyi ntambara barimo bagigirana kandi nta kintu na kimubona. Umurusiya yigeza ko ruretse gusenya igihugu no gutuma abaturage bahunga igihugu naho ubundi nta ibyitwa kuba yarafatwa yafata ubu butegetsi cyangwa n'ibice byinshi bya Ukraine ntabyo yigeze abasha gufata ibyo yafashe hafi ya byose bagiye bongera barabimwambura kugeza ubu ngubu niyo ntambara ikigeretse ari nayo mpamvu mu nkuru nari nabahaye nababwiraga yuko Putin afite ubwoba bwinshi cyane bitewe n'amagambo akomeza avuga mu madiskuru ye ndetse ikindi cya kabiri nibyo n'imyiteguro ubona akomeza kuzana ibibunda biremereye ndetse bya nuclear akabizana neza ukabona ko hari kubishira nko ku nkengero z'igihugu cye cyangwa se hafi cyane akabwira n'abasirikare bashinzwe kubirasa ati mwitegure iyo mbunda muyitegure ibireba ha nyeyindi muyitegure ibirahanga nibyo cyane muri ino minsi arimo arasa n'uri kutoza ingabo ze akomeza ababwira yuko bagomba kurya bari inenge ndetse n'izi mbunda zitakabuhariwe zirasa uburozi arizo za nuclear nazo zikurwayo mu bubiko zikaba ziri aho ngaho ziteguye akomeza mu magambo yavuga ati igihugu cyacu nta mutekano gifite muri ino minsi ndetse tugomba kuba twiteguye kuko aba enemy cyangwa abanzi bacu bamaze kwiyongera kandi ku bwinshi rero tube tugomba kuba turi maso kugira ngo tubashe kumenya neza umwanzi ahaturuka ariko Vladimir Putin mu nama zose aho bari yagiyemo cyangwa mu byari bategura ntabwo ajya soza atavuze ati umuntu wese uzagerageza kushaka guhungabanya umutekano w'Uburusi tuzamukubita uwo mwowe bahita bamwibagirwa ku rutonde rw'isi. Ibyo ngibyo bivuga cyane rero cyane bibareba kure aha niho bahera bavuga bati uyu mugabo menya agira ubwoba bumwe burenzo kwemera turihuse cyane tugiye mu yandi makuru. Wewe twabanye ntugerageze kuva kuri paparazzi uhagume ubundi twikomereze mu yandi makuru niko tumeze ubutwaje tugomba kuyakora mpaka rasti tuba kuba turi ahantu hirengereye ku buryo nta bintu byo mu misozi byinshi bishobora kuba birimo rero uyu mujyi wa Biroliski wajyaga kuzadufasha cyane mu kuba dushobora kuzunguruka neza Lohanski rero niyo mpamvu komanda yakomeje avuga ati byanze bikunze tugomba kugaba ikindi gitero simusiga hano kuri Biroliski tukareba ko byanze bikunze abarusiya bashobora kuvamo kuko mu gihe cyose baba gifite uyu mujyi byanze bikunze ntabwo Ukraine izaba ikibasha gukontrola neza iyi mijyi irimo Biroliski, Novopolskovo, Milov ndetse na Birovadaski ndetse na Slobasiki. Iyo ni imijyi hafi itanu yose iri ruguru mu burasirazuba bwa Luhansk ndetse cyane uyu uri ruguru. Ingabo z'abanya Ukraine zivuga ko zihushaka uyu babakuyemo ngo bararangaye gatoya bajya gushiduka umurusi yabaguye hejuru biba ngombwa ko bademisiyona baravuga batireka tureke umurusi aba hafite ariko nidushaka kuhagaruza tuzakora ibishoboka byose twongere tuhagaruze ariko noneho bimaze kubihurizo yuko bigaragara yuko batashobora kongera kuba bazamuka kugarura uyu mujyi wa Biroliski uri ruguru mu burasirazuba bwa Luhansk. Rero niyo mirwano nanone irimo irahavugwa cyane reka dukomeze nanone turebe aho biza kwerekera gusa dufite icyizere cy'uko iramutse iyi mirwano ibaye nkihosheje nabyo turaza gukomeza kubibagerezaho nubwo bigoranye mutyo mutubabarira hari ukuntu aya makuru hari ukuntu abatatangajwe ayo mu mirwano ariko aho tuyaboneye tugakora ibishoboka byose guhita tuyabazanira. Reka dukomereze nanone ku yandi makuru ya Merov nari nabahaye noneho ubundi tumenye byinshi mbazanira yandi. Rero ndaje nkujyane muri Yenekyeve noneho tubanze turebe n'ibizingabo
z'abanyayene zabashije kwambuka ngo zijye gutsakirana n'iz'abarusi cyangwa se niba bakiri mu nzira nabyo turahita tubimenya uko bimeze reka dukomeze dukurikirana aya makuru ya Harvoka na Kalisinomiyanski turebe icyo biri buze gutanga nyuma yo kuva aho ngaho mu birindiro byabo bakagaba ibitero mu yindi mijyi ya Ukraine Ngayo nguko rero ndetse dukomereze ku yandi makuru mwebwe ndabizera tuba turi kumwe gatanu kuri gatanu turabemera bimwe birenze ukwemera reka twihute tugere hano muri Harvoka tubanze turebe imirwano yahabereye ejo uko byari bimeze ese byatangiye bite twebwe aya makuru naho tuyaboneye ni hano uyu munsi ariko bigaragara ko byanze bikunze ibi byose byabaye ku munsi w'ejo aho ingabo z'Abarusiya zohereje drone muri kino gice cya Harvoka bashaka kugira ngo zibanze barebe ko zishobora gutatanya ingabo z'Abanya-Ukraine kuko drone burya hari ukuntu ishobora kuza ifite amabombe yayo noneho yajya kugera ifite amabombe yayo noneho yajya kugera hafi naho bari bakaba bashobora kuba bakoresha izo bombe ariko nkuko natangiye mbikubwira bohereje drone mbere yuko batangira kuba bagaba ibitero ahanga mu burasirazuba aha muri Harvoka na Kalisinomiyanski mu minsi yashize Kalisinomiyanski na Harvoka ntabwo higera gahaceceka imirwano kuko kuva Kalisinomiyanski werekera ku kibuga cy'indege cya Donetsk na ahantu bugufi cyane kandi Ukraine nayo yarakaniye iravuga ituko byagenda kose iki kibuga bakitwambuye nabi cyane natwe tugomba gukora ibishoboka byose tukacyambura aba basirikare b'abanya-Ukraine ariko rero nabo ntabwo byoroshye ku buryo bavuga ngo umunya-Ukraine urapfa kumwirukana ahantu yari yamaze gufata nubwo bohereje drone hagakubitwa menye ariko izindi nazo amamizayiro zari zifite ntabwo zayapfushije ubusa zayakubise ku birindiro by'ingabo z'abanya-Ukraine ngira ngo murabyumva ibiri mu burasirazuba twari tumaze iminsi tutarimo tubona amakuru yo mu burasirazuba ku ngabo z'abanya-Ukraine zarwanaga zitarwiyambitse ndetse buri mwanya ukajya kumva ngo bafashe umujyi tuvuye gataho ngaho ahongaho muri Donetsk reka tuzamukeho gatoya ruguru muri Zaporizhia hari igice cyitwa Orkive ahangaho ahitwa Orkive na Proch na ahantu ingabo z'abanya-Ukraine nazo zafashe ahangaha rero naho habaye guterwa n'ingabo z'Abarusiya ariko noneho badakoresheje drone ahubwo bari bateguye kugira ngo barebe ukuntu bashobora guhita bakwirukana ingabo z'abanya-Ukraine muri uyu mujyi wa Rukmak ndetse n'uyu nguyu wa Kive ariko ntabwo byari byoroshye kuba bashobora kubasimbura kuko iyi mijyi uko ari itatu yose irasa n'irimo amabatayo y'ingabo z'abanya-Ukraine benshi batari no kuvuga ngo ni bakeya ni benshi pe kugeza ubu ngubu amakuru ari kuva muri Zaporizhia bivuga yuko ingabo z'Abarusiya hano muri Zaporizhia zaharunze ikintu cyitwa abasirikare cyane cyane ngo bakikije uru ruganda kuko bari bafite amakuru yuko bari bamaze kubona amakuru yuko Ukraine irimo gupanga kureba uyivuye inyuma kugira ngo irebe uko yagaba ibitero kuri uru ruganda Abarusiya nabo babyumvise bakora ibishoboka byose baravuga bati reka dukore ibishoboka byose noneho turebe uburyo dushobora guhita twagera kwa uburyo dushobora guhita dukaza umutekano wa hano kuri uru ruganda Ukraine irarushaka ivuga ko ari urwayo ariko no mu Rusiya no bakavuga ati uruganda rwamaze gusubira ku ruhande rwacu bitewe n'abaturage ibyo bagiye batora mu gice kinini cya Zaporizhia ahangaha hari uruganda urebye niyo area uru ruhande rurimo uruganda rwa Zaporizhia ni ukuvuga ngo nicyo gice gitoya cyane kuri Zaporizhia ugereranyije n'ikindi abanya-Ukraine barimo ariko Ukraine burukuri uko baryamye bugacya bakumva yuko uru ruganda ruri mu maboko ngo y'Abarusiya ngo bumva bagize ikibazo cyane ndetse bumva bashaka kugira ngo bagaruze uru ruganda kuko bazi neza
neza akamaro rwari rubafitiye ndetse n'abarusiya nabo bararureba bakabona akamaro kanini uru ruganda ruzaba rubafitiye. Ndizera ko muri kubyumva ibyari biri muri za Polizizia ndetse no mu burasirazuba ahangane muri Harivoka ndetse na Karisinomiyanski. Uwiteka akomeza kumpera umugisha ndiwe twakomeje kubana muri aya makuru udahwema kugendana natwe.